Olivier Sefu mu kibuga. Match iheruka umutoza yari yamugaruye, ari kuri bench, yagiye mu kibuga asimbuye. Asimbuye. Match iheruka Yamuhaye iminota bakinnye. Yamuhaye iminota mikeya, nka 20, 15 gutyo. Yamuhaye iminota, bigaragara ko yaragarutse ameze neza, so it's okay kuba yamuhindura akazana Oya, umukinnyi. Niyo mukinnyi wavugaga. Umuntu utubeshya ntabwo twanenze umuyobozi wa Muhazi. Mwumva ibintu uko byavuze. Oya. Bikomereza. Wibigaruka, Bavuze wibigaruka, media officer. Wibigaruka. Hanyuma turimo turavuga Sefu mu buryo bw'imikinire, ni umukinnyi umutoza atekereza ko yafasha kuri derby cyane kurenza Kanamugire. Kanamugire Roje. Atekereza ko Roje ari umukinnyi mwiza ariko ukiri muto, kandi Majari wamuzi ko yatangiye ibintu byo gukorogana, agarura ibibazo. Ariko match Byarangiye. y'ubushize, ntaguciye mu ijambo, barayitsinze, batsinda Vision, ariko Kanamugire Roje ni umwe mu bakinnyi basohotse mu kibuga wari guha amanota aringaniye. Ntabwo yitwaye neza muri iriya match, wabonaga nyine agira perte za Amanota ballon, yarayarishaka. gutakaza umupira bya hato na hato. Bro, Richard, si wapanga ikipe Sibyo. ahubwo y'iyi minsi ya mbere ishize nta umunani Ntabwo mubyibuka Kanamugire Roje? Araryoshye ntabwo. Kanamugire Roje mu bantu babonye amanota make kuri iriya match yari arimo. Yego. Yatakaje imipira myinshi, gukina yunamye. Yafashe Yari afite indiscipline. Yari afite discipline tactique. Cyane pe. Kwizigi yafashe umuntu witwa Sefu amaze kongera ibiro, aramubwira ati: "Fata ukwezi kose uri ku ruhande, uri wenyine, ukore cyane. Imyitozo ya gym myinshi, ugerageze kwita ku bijyanye n'imirire yawe, ugerageze kuruhuka bihagije, umubiri wawe wongere uwutunganye. Igihe nikigera mbona wabaye neza nyine, wagaruye umubiri Nzaguha umeze neza, inshingano. nzakugarura mu kibuga." Sefu yarabyemeraga nawe. Icyiza, ababizi ko Robertinho ni umuntu ubana neza n'abakinnyi, nta kibazo kiri ku ruhande bagiranye. Yaramuhamagara, aramubwira ati: "Ndumva hari aho amaze kugera." Robertinho amurebye aravuga ati: "Vraiment hari akazi wikozeho, garuka mu myitozo." Ubu mu bakinnyi rwose ngo bitaza kudutungura ushobora kuza kuba yabona iminota ni Sefu, banamutegurira derby. Rayon Sport rero baraye ahantu hitwa Hani in Hani Kamuhanda. Ndahabona. Ujya ku Ruyenzi. Cyane. Ngo bari muri local kugeza match ya APR FC irangiye. Hani in Bagiye Hani. iri joro, barakina iyi match ya Muhazi, baravayo bakomerezeyo. N'ubundi abayobozi nibo bazabasanga baje kubabwira prime yo kuri derby za ndani. Ngo harimo gutekerezwa ibintu bibiri, ubwo namwe murabikora ubugororangingo nk'abantu b'aba senior. Hari umuyobozi wa Rayon umwe uvuga ati: "Tubahe prime y'300,000, hanyuma tubasabe ko igitego bazajya barenza hari 50,000." Kwa kundi bajya bagura igitego, extra goal, urabibona? Yego. Hari undi uvuga ati: "Oya, aba bafatanyabikorwa ngiye kugarukaho babonye bo kuri derby, twabakuyemo amafaranga." Target yabo ngo zari miliyoni 50 z'abafatanyabikorwa, Lorenzo, hatarimo amafaranga nyine yo kwinjira. Ubu bamaze kuzirenzaho miliyoni 8, kandi bafite n'abandi bafatanyabikorwa Bakiri bari rwose. bubonane uyu munsi. Barimo na.